iricyubahiro kardinale iricyubahiro umwepiskopi wa diocese yacu ya Cyangugu iricyubahiro umwepiskopi wa mbere wa diocese ya Cyangugu twizihirije yubire uyu munsi banyiricyubahiro abepiskopi mwese muteraniye aha banyakubahwa bayobozi mu nzego za leta banyakubahwa basaseridoti namwe abihaye imana bashyitsi bahire mwese mwaje kudutera iteka muri ibi birori bakristu bavandimwe Kristu Yesu akuzwe hagaze hano mu izina ry'abakristu ba diocese ya Cyangugu kugira ngo mbagezeho ibyishimo dufite by'uyu munsi wo kwizihiriza yubire y'imyaka 40 y'umwepiskopi wa mbere wayoboye iyi diocese iricyubahiro Musenyeri Tadeyo Ntihinyurwa uri mu kiruhuko cy'izabukuru kuri uyu munsi utagira ukusa abakristu bateraniye hano ndetse n'abasigaye mu paruwasi twese twasazwe n'ibyishimo bantumye ngo mbabwire ngo mwese yubire nziza mu muco wacu yubire nk'iyi y'umwepiskopi ni umunsi udasanzwe ni umunsi w'ibirori aho umwami wacu Yesu Kristu yawutugeneye ngo dufatanye n'umwepiskopi ibyishimo bya yubire y'imyaka 40 amaze abaye umwepiskopi wa mbere wa diocese yacu ya Cyangugu mu ntego igira iti uti n'umusinzi kugira ngo bose babumwe kuko yahawe inkoni y'ubushumba babivuze kwa 24 ukwezi kwa Mutarama 1982 abakristu bantumye ngo mbabwire ko mwaje tubakeneye twari dukeneye umushumba wegera intama akaziba hafi akazikenura twari dukeneye ibakwe ryanyu mu kutuyobora kutwigisha no kudutagatifuza mwaje mu bihe bikomeye mu bukene bw'ibintu n'ubuke bw'abasaseridoti hari amashuri make byagarutsweho aha tubibuka mu Rwanda ishyaka ry'ishingwa rya seminari nto uwo mushinga ukagira ingorane ziukoma mu nkokora diocese yari igitaguza yahise ihura n'inkubiri y'amashyaka menshi yajegeje ubukristu bwa benshi maze rurangiza iba genocide yakorewe abatutsi mu 1994 yahitanye abafatanyabutumwa benshi muri ibyo bihe mwitwaye nk'umushumba wishimana kandi akababarana n'ubushyo bwe twaje guhamya ko mu gihe cy'imyaka isaga 15 mwayobe diocese yacu muri abo gushimwa ubutwari mwayoboye mukayubaka mukayiha umurongo mwatubeye umwepiskopi umushumba umenya intama mu mazina ahangaha abapadiri mu gihe cyanyu bakundaga uko mubahamagara mu mazina bazahora bibukiraho mwabaye umushumba utarumanza izaragiye mutaretse no kwagura mudushakira umubano mu karere ndetse no hanze yako nyakubahwa mushyitsi mukuru kardinale bashyitsi mwese muteraniye hano wabara imyaka 40 yakwihuta akagira ngo ni mike ariko dusubije amaso inyuma tukareba ibikorwa byanyu ntibirondoreka
harugushinga centre pastorale gushinga amaparuwasi haru kwitangira uburezi cyane cyane tukiva kuri diocese ya Nyundo n'ibindi uyu ni umwanya utagira ukusa twabonye gushima cyane cyane ibikorwa bigaragarira amaso ndetse n'ibitagaragara mwakoze muri diocese yacu ndetse no hanze yayo kuri uyu munsi nta jambo rindi dufite riruta gushima mbere na mbere gushimira Imana yabatoye kubashimira mwe nyiricyubahiro musenyeri mwe mwakurikiye inzira y'Imana yabanyujijemo ubu tukaba tubarata tukaba turata ubudahemuka ku butore bw'Imana nk'abakristu yubire nk'iyi ituma dutekereza tukisubiramo tukareba ibyiza twayibonyemo tutaretse n'ingorane twahuye nazo ariko cyane cyane tugakomezwa nuko mutwereka ko ijuru ririho ndetse mwaryeguriye ubuzima bwanyu bwose ni ishema n'ibyishimo bya Kiliziya uyu ni umunsi w'imigisha y'Imana tuyishimira ko yababaye hafi ikabafata ukuboko ikabitaho buri munsi ikabafasha kugenda murushaho gusa na Kristo kugira ngo mudutoze umutima w'impuhwe ubuntu kwicisha bugufi kwihangana nkawe mu bihe byose Imana yitabafata ukuboko wa mwarananiwe kuva kera niyo mpamvu kuri twa bakristu uyu munsi wa none ari uw'ibyishimo no gushimira Imana Imana iragahora isingizwa ntitwarenza ingohe dushima ababyeyi babibarutse bakabahunda indangagaciro zishyitse z'ubukristu zatumye mu intore yizihiye Imana umusasaridoti umwepiskopi umurinzi w'ukwemera mu kugabura amabanga y'Imana mu bantu tuboneyeho gushimira abantu bose inzego z'ubuyobozi babafashije mu bikorwa n'ubutumwa bw'ikinura bushyo kugera kuri iyi ntera y'intanga mu zganzanyo mwacanye uruti mubyeyi musabire abato kuko inyigisho inama n'impanuro bigeretseho ubunararibonye ari ishuri ryiza nyiricyubahiro musenyeri tugaragiye twababonye nk'intumwa igisonga cya Yesu Kristu tubashimira nk'abakristu uko mwatunganije neza amabanga y'Imana mu kwemera gatolika mwitangiye ubutaretsa mwakoze imirimo ikomeye yo kubaka kiliziya mu bikorwa no mu bihe bikomeye mwatwigishije inkuru nziza y'agakiza aho mwatweretse inzira y'Imana no kuyidukundisha iyo nzira kandi nta yindi ni inzira y'urukundo rw'Imana n'ubwa bagenzi bacu abayitatiye simwe mwabatumye mwaduhaye amasakramentu mwita kubatishoboye munatega amatwi benshi bari babikeneye tubigiraho gutuza kudahubuka kwihangana abakristu tubashimira kandi ubudahemuka no gukomera ku Mana kuko iyi myaka muyimaze mutadohoka mu guhura na Kristo mu masengesho no mu gitambo cya misa umutuzo wanyu wabafashije kudahungabanywa no gutambuka mu bikomeye ngo bihungabanye n'intama abakristu ba diocese ya Cyangugu tubijeje gukomeza kuba abana ba Kiliziya Kiliziya nk'umurimo wa Yesu Kristu uvukamo abasaseridoti mu nzego zinyuranye uvukamo kandi abihaye Imana n'imiryango myinshi n'abarayiki turibo n'icyubahiro kardinale mukaba n'umushyitsi mukuru muri ibi birori munyemerere nshutse iri jambo
abakristu turifuriza umwepiskopi wagize yubire umunsi mwiza wa yubire n'umunsi mwiza w'ibyishimo tumwifurije ishya n'ihirwe narambe imitaga itazima izuba muri Yesu Kristu umugisha yaduhaye nyagasani amukubire karijana tugire amahoro y'Imana murakoze